ariko ndakeka ari uri mu bantu b'inararibonye dufite mu muryango naho nk'umuntu mukuru akwiye kureba kuko ndigaragaza kandi ukuri nta nubwo kuri kure kugenda mwubahuke ku buryo ku kazi ke bazavuga ati se uyu mugabo rwana niki ndakubwiye ngo no kuba wabonana nawe icyo si byatuma ntuza akushiri usibye kubura mu rugo batabizi njyewe mbere navuganye nawe siko arafite umugore kandi mu rugo yarafite umugore baratandukana uzi cyabatandukanyije ngo yashatse kubasezerana nubwo ubona arimo kubashoramo amafaranga ariwo muri urugo yego sibyo rero ntabwo nabihagarika niba bigeze kure ngomba kuzabisoza neza wabukoze cyane mana we uzabukoze tera ndabigushimiye nabyo kubwiye kuko kumfasha nta kibazo rwose nta kibazo kugufasha bindimo se kibi we alo ndakumva Tony wigira ikibazo urabizi yuko umuntu uzi ko twabyaranye ari Aline wenyine kandi namaze kumenya ko nta muntu arabibwira yego nta muntu yari yabibwira ubwo rero kumbwira ngo ngufite ubwoba wigira ubwoba pe humura Aline yambikiye ibanga kuko ndabizi aramutse yarabivuze mama yaba yarabimenye inkuru yaba yarasakaye yego niko kuri mfite gusa wibuka amagambo wambwiye yuko umwana nagira amezi 5 uzaza ukirukana Betty tukiyobanira subyibuka yego niko wambwiye ubu rero umwana afite amezi 2 harabura amezi 3 rero Tony amezi atagera uzukirukana Betty tukiyobanira ngira ngo urabizi ko ngukunda cyane ndagukunda Tony no kuri ndagukunda reka turaza kuvugana sawa akubaho uzukuri ikigoryi siko nta bwenge ugira niba baragiye kubugurisha niba baraburahuye niba barabukoropye ntago nanjye mbezi n'umugabo wanjye ako kuri ikigoryi uratekereza Tony yakirukana Betty ngo ajye kubana n'imbwebwe nkawe ewe ni ukwirukana nta mukazana ihene ibyo uvuga byose icyo wavuga cyose wansebye uko umva icya mbere ni uko nkunda Tony kandi nawe akaba nkunda wibuka ko twabyaranye umwana mwarabyaranye se ntidubizi ko mwabyaranye njye nawe turakundana wowe nande njye na Tony umugabo wanjye ubu urisi rukwiriye guhuma hano iyo ujya kubana nawe mugacikana aho yagiye ni igihe gitoya wese niba ari umugabo nyamugabo kuki yahunze urugo rwiwe akagenda ari mu kazi ariko ari mu kazi ibingibi urimo wigira hanga ukajya budushushanya Tony mujye bavuga ko yacitse bareke kuvuga ngo ari mu karamu kazi k'akazi ka yacitse iki kazi kadatanze kabaho yacitse iki se amaze igihe kingana cyatagera mu rugo kuva watwara inda umubonye kangahe mwari noro kara nta kazi arimo shushu uri kumva ntabwo yareka amafaranga nta kibazo mbwira uko ushaka ngira ngo bimfataho kara nta kazi arimo ntabwo yacitse wagiye nawe ucyashije amenyo ngo ararya ruhaya reka ngo ugusukure vava urishuka cyane uzarinda gira ngo urinde gira uburenyo kuwanyu burarinde ubure sona so wanyu umva wenyo nakubuze wewe nakubuze kera wewe nakubuze cyakoze umuntu uzasiga ikibazo nagerika ritira vwe nyine naho abandi bose bagukuye amaboko n'amaguru warageze ka urica rutereta ikibura gipfuye ngo umugore ngo watone cyane tone aya magambo yose urimo wivugisha nyuma y'amezi make yari imbere uri kumva ntabwo uzaba ukiri kuyavuga nzabuzwa ryo kuyavuga uzaba uri hehe se ndi kwa Betty cyanze cyane uko utazashingura ibirenge hano kuko wavuye wahita mwese ngo Tony uzabutegereza master arabere mu kigero mwese ngo mugiye kugenda gutoroma umenye ko umunsi ndagusize hano ukuntu wangaraguye Betty azajya nagutsindagira muri tuwarete itagira indiba
Азабайт, кажите. Ugeze aho kunyubahuka koko gutyo. Kaite. Ndagushaka. Nagushakaga cyane. Kunyubahuka uzarona. Nagushakaga cyane ne wabyumva. Ikintu by'umujinya nkubwira. Ariko pasika nkubaze. Reka ikintu by'umujinya baze nkubwira ikintu nagushakiraga. Ubu koko. Ntabwo ubu koko wakomeje gutsimbara ugiye kwitesha uriya musore koko ubu nibyo uje kumbumagira ku cyumba cyanjye umbwire amateshe umbwire wumve ko uriya musore yiteguye kugukoreshereza mariage gukoreshereza ubukwe bwiza bw'igitangaza ukabukorera ahantu ku kirwa mwembi umuryango wacu akawuhesha agaciro akawuhesha n'ishema wumvise ubwo bukwe bwawe uri ubw'igitangaza niwe wa muntu wa mbere wagukoze ubukwe bwiza none ugiye kudusebya kuko nk'umuryango hejuru y'iriya mbo dewo nandi kintu izakumarira wakubahishije umuryango wacu wumve yuko mubyiza ukuri uzi ko ashaka kubakira ababyeyi bacu inzu bazasaziramo agiye kuyubaka naho si yo barimo ibaye iki nindi inzu nziza cyane agiye kubakira ariko ibyo byose ntabwo ushaka kubibona hejuru y'uriya muntu pasi rekera mbaze mubwire niba yiteguye kunkoreshereza ubukwe ugende umubwire uti arakwiyamye nta bukwe yagusabye ikindi ngo azabukorera hehe azabukorera ku kirwa heza ku mazi naho se uwabukoreye ku kirwa n'uwabukoreye muri sale bisanzwe ahantu cyangwa se hehe hose ntabwo ari kimwe si ubukwe n'indi uzabikora hose ni dewe uri kuvuga dewe utabona n'intuza niwe uri kuvuga kuri ubwo ariko dewe uyibona umwite imbobo wambara icyo atambara iyo mishumi se yo mu ijosi iyo minyururu ni uko dewe atayambara uri kudusebya umuryango wacu ukomeje kuduharabika kubera iriya mbobo ariko nakoje iyo umwise imbobo wowe ububona uri iki reba imyambaro wambara urebe ukuntu uhagaze urebe na dewe urebe igihagararo cyawe urebe n'icya dewe ubona imbobo ari inde mu muhanda uri kudusebya nk'umuryango wacu wumve yuko uriya mugabo karisa agiye kubaka inzu y'igitangaza ni uko se we atambara ibi bimeta n'ayo masaha ni uko atabyambara mba nkubwira mbabarira barutanzamurira kamere iyo mutekereje uriya musore yizamuye ntekereza ukuntu ari imbobo ari ahantu yanatugeze n'umuryango wacu nta n'igiceri cy'urume yanjye ariko reba umuntu w'umugabo ugiye kubakira umuryango wacu pasi ku kintu kijyanye n'inda kuva kera niyo wabonaga uguhumba atari uguhekenya wamuvomeraga amadomora nk'abiri we ni kuva kera uyu ni umuntu w'umugabo afite icyo yakoze noneho ubona uguha amafaranga ntabwo wamugota ugiye kudusebya nabibonye ugiye kudusebya ariko ndagusebye uradusebeje uri musaza wanjye uri mubyara wanjye ariko ntabwo njye nakurebera ukomeza ukora amafuti nyareba neva ntabwo nabyemera ibyo bintu ndakwiyamye ntuzongere kuza kunkomangira umbaze umbwire ubwo busa urabeshya uriya muhungu uzamureka ese ubundi umunsi wahuye na se w'uwo mwana nako sinzi uko nabivuga gusa hari ikintu kimwe nshaka kukubwira umunsi wamenye se w'uwo mwana n'icyo yari ivuga n'ubwo wowe witegura kuzaturisha umutima wawe ukagira ibyo wakira muri wowe ninde
Ntago mose. Gisende vava. None se uretse kubari mu matari wenda. Se wari wamubona? None se ni. Uzi kwasa se? Ari kubonduriya mwana. Amagambo yashakaga kumbwira. Ushatse gusobanura iki? Bira bintu yavugaga bisobanuye iki? Nzatungurwa. Umwana asa na se. Niki kizamara Sara gahinda? Ndifuza kubona Sara yishimye. Ninde muntu ko kuzamara Sara gahinda koko? Bakunzi ba filime nyarwanda, tubazaniye filime nshya yitwa Ishyari. Sara ufite ubumuga bwo kutabona yakunzwe na Jacques nyuma yuko amuhaye ubufasha. None impanga ya Yvette nawe yatangiye gukunda Jacques cyane. None nitwa Jacques. Mweba bitabandi. Nitwa Sara. Nyamara Jacques we yihitiyemo Sara. Oh Sara. Sara. Imani kumugisha pe. Iyo ntaza kubona aya mazi no gupfa nari gupfa. Ese bizagenda bite ko Yvette yarahiye ko agomba kumwegukana? Ndagukumbuye uzaza kundeba. Kandi usigaye ubeshye, niba ari ibyo ngibyo sinzongeye kukubona kuri telefone yanjye. Zanamubwira kugura telefone yawe. Birashoboka ko Jacques ashobora kuba akunda Sara. Umukobwa utabona nzakora uko nshoboye kose abo wanjye. Ntucikwe n'iyi filime iri guca kuri Big Family TV.